Rayon Sport Isaro Dinyanza Nijipa jangiri nina kwa njenu kutinda Nijipa jikundi wa jandawele mufati miwa rubanda Niwa mjia mwendawese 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 Kwenye kwa sonsite wa konzi wa Lost Italian Tirwanda au muherereye hijano hino mujihugu byumwe harikariko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport Isaro Ry'Inyanza. Kuri uyu munsi turaza kuganira ku ikipe yacu ya Rayon Sport ni ikipe iribuze kubikina umukino wa 11 ariko kandi nibeza kuba bibuza ko ari ku munsi wa 12 wa shampiyona aho habura iminsi igera kuri 3 gusa ngo shampiyona isozwe ariko ikipe ya Rayon Sport ikabibura gukina iminsi 5 cyangwa se ikabibura gukina imikino 5 kugira ngo shampiyona cyangwa se fazare ibe yarangira. Ikipe ya Rayon Sport iribuze kuba ikina kuri iki cyumweru ni mu gihe abakeye babaye batandukanye bamaze gutakaza harimo ikipe ya PRFC yamaze gutakaza ubwo yakinaga n'ikipe ya Gasogi akaba ari ikipe ya PRFC nayo ikomeje kugenda ibura amanota cyangwa se kuyituma amanota 3 babimeze nko kuyituma umuzi w'urutare dore ko ikipe ya PRFC nayo iheruka amanota kera rwose navuga ko nayo ari ikipe imaze kugenda ibabaza abakunzi bayo kubirebana no kuba yabona insinzi y'amanota 3. Bamwe mu bakunzi bayo bati rwose ati ibi ntabyo bati tuzasubira kuri stade ari uko ikipe yazanye abakinnyi bashoboye. Ekipe ya Kiyovu Sport nayo rwose yakomeje kugenda itakaza ubwo ikipe ya Kiyovu Sport yatsindwaga n'ikipe ya Aston Kigali inyagirwa ibitego 4-2 ni mu gikipe ya Kiyovu Sport yari yabanje kuyobora igice cya mbere ifite ibitego 2 abakunzi bayo mu gice cya mbere baramwenyuraga ariko mu gice cya kabiri abakunzi bayo bari bafite amarira nkuko nakomeje kugenda mbona bamwe babyandika bati rwose ati abakunzi ba Kiyovu Sport igice cya mbere baragiye ibyishimo abakunzi ba Aston Kigali igice cya mbere baragira agahinda atari ko abakunzi ba Kiyovu Sport baje gucyura agahinda abakunzi b'ikipe ya Aston Kigali bakomeza kugenda bakaragira. Nibikomeza rero kugenda bigaruka rero turakomeza kugenda turebera hamwe iby'ikipe ya Rayon Sport. Ni ikipe ya Rayon Sport abenshi batangiye kugenda bagira impungenge bati rwose ibyo twabonye Musanze bati ibaruwa ikipe ya Rayon Sport yanditse ikagira gutya ikongera ikayibika ati nyamara iri yabaruwa yari ifite rezo bati ibi ngibi bishobora kuba kimwe mu bintu bishobora gutuma ikipe ya Rayon Sport ishobora kuzajya rwose itakaza mu gihe abakiba bayo batakaje. Nibikomeza kugenda bigarukaho rero mu minsi yashize twakomeje kugenda twumva uwitwa Minani Hemedi akomeza kugenda yikoma vice president w'ikipe ya Kiyovu Sport bita generali avuga ati rwose wowe generali ati urumwe mu bantu batugambaniye bati cyangwa se ubuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se abafana b'ikipe ya Rayon Sport bagiye batandukanye bakomeje kugenda uduca bagucaho ukomeza kugenda uturemamo ibice uvuga ngo ikipe ya Kiyovu Sport ngo nyamara ngo maze kubona ko nawe harimo abantu ba bettinga ati byo bibwiye n'abantu bari Bruseli ati wari wariyobeye uburyo abantu b'i Buruseli bikirira rwose bakiriye kuri shampiyona y'u Rwanda bati rero ikigaragara nuko muri Kiyovu Sport ati abayovu binjiyemo cyangwa se abareyo binjiyemo nkuko uwo Minani Hemedi akomeza kugenda atangaza avuga ko gutsindwa kwabo ari uko binjiriwe n'ikipe ya Rayon Sport. Ibyo ni byo Minani Hemedi akomeza kugenda avuga nubwo bamwe bakomeje kugenda bamutera utwatsi bamubwira bati ayo ni amatakira ngoye kuri inshuro rero ekipi ya Rayon Sport nayo nibadacunga neza ishobora kwinjirirwa. Abenshi bati bishobora kudaca mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se mu bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport batari ko ikintu kirebana n'ifirimbi kirasa nkaho ari cyo kintu ikipe ya Rayon Sport yo iri kugenda itegurirwaho n'abakiba bayo bati rero ikipe ya Rayon Sport ni ikitonda ishobora kuzazitakaza bati nk'ubu ngubu rwose ati twavuga ko Musanze nta bushobozi ifite bwo kwategura ikipe ya Rayon Sport binyuze mu musifuzi batari ko inyuma y'ifirimbi cyangwa se inyuma y'ikibuga ati hari bikomeza kugenda bigaragara ko haba hari agatwundi k'abantu bakomeza kugenda bategura uburyo imikino igomba kugenda abenshi bati rero ati nibo bakomeza kugenda bategura abasifuzi bati rero ekipi ya Rayon Sport n'igitonda iraza kugwa mu mutego w'abakeba nyuma yuko ekipi ya Rayon Sport imaze kubona ko abakeba bamaze kugenda batakaza bati ekipi ya Rayon Sport ishobora gukaswa kugira ngo ikomeze kugenda irinda abakeba bayo.
nyamara nkuko byari byakomeje kugenda bigarukaho mu minsi yashize ekipe ya Rayon Sports yari yageze gutya ibyumvikanyeho bandika letre bihanangiriza abasifuzi bagera kuri batatu bandikira ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa bababwira ko aba basifuzi barambiwe uburyo bakomeza kugenda basifurira yewe harimo umusifuzi kugeza kuri ubu ngikipe ya Rayon Sports imaze gukina imikino igera ku 10 harimo umusifuzi umaze kwisifurira imikino igera kuri 6 abenshi bati nyamara ekipe ya Rayon Sports ishobora kubitegurwa ariko yo nkibyiteho Anga rero ekipe ya Rayon Sports kwarandikiye Ferwafa yabwira ko uwo musifuzi batifuza kongera kumubona ku mukino ekipe ya Rayon Sports yakinyemo ndetse ekipe ya Rayon Sports ikaba yaravuze yuko itifuza kubona uwitwa Twagirumukiza Abdul Karim ndetse n'uwitwa Karangwa Juste bati abangaba ntago twifuza kubera ibyo bakomeza kugenda bakorera ekipe ya Rayon Sports ariko kandi iyo letere nubwo yanditswe ngo yaje kugera gutya ibikwa kure nibikomeza kugenda bitangazwa rero na benshi bari muri ekipe ya Rayon Sports yuko iyi letere yari yanditswe yumvikanyweho ndetse n'umuyobozi w'ekipe Sport Jean Fidèle Uwayezu agira gutya ayisinyaho ariko kandi ngo bamwe mu bari mu ekipe ya Rayon Sports baza kuvuga ko iyi letere atari ngombwa ko ijya hanze ngo biza gutuma ekipe ya Rayon Sports igira gutya ibyumvikanaho iyo letere barongera barayibika Nyuma y'ibyo byose rero ku munsi w'ejo twakomeje kugenda tubasomera ibitekerezo by'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakomeje kugenda batangaza bavuga ati rwose ekipe ya Rayon Sports ishobora kwikoraho kukibanditse iyo letre niba yitanga ati nyamara byari byo ati nubwo Ferwafa itari kubasubiza mu buryo bifuza bati nubwo Ferwafa itari kugira ikibikoraho atari ikipe ya Rayon Sports kuba yideclare ati rera hanga na ekipe ya Rayon Sports yagombaga kugira gutya ikabiki iyo letre ni mu gihe kandi koko bigaragara ko abasifuzi batari komeza kugenda bayibanira muri iyi minsi abenshi bati abasifuzi bagize gutya banga ibitego byabonana uko ekipe ya Rayon Sports yakinaga n'ikipe ya Marine ati bakomeje kugenda banga ibitego byabonana ati kuri Kiyovu Sports ibyo barabyanze ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye abasifuzi bakomeza kugenda bagaragaza yuko rwose ekipe ya Rayon Sports bakomeza kugenda bayikasa bati rero ibi ntago byumvikana abona abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bati ntago twumva ukuntu tuzaba dutanga amafaranga yacu tukajya gushaka ibyishimo kuri stade ariko tukabivuzwa n'abasifuzi ati rero ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ni butagira icyo bukora ati rwose ahangaha ushobora kuza komeza kugenda bugwa mu mitego y'abantu batazi ati ikagwa mu mitego y'abantu bifuza ko nabo bakomeza kugenda batakaza bagakomeza kugenda babarindira bati nyamara ekipe ya Rayon Sports yakabaye rwose yarandikiye Ferwafa ikomeza kugenda yihanangiriza abasifuzi bayo Ibyo ni bimwe rero mu byo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bashingira bavuga yuko rwose ekipe ya Rayon Sports ni ikitonda ishobora kuzakomeza kugenda igwa muri uwo mutego kugera shampiyona irangiye nyamara ekipe ya Rayon Sports byashobokaga ko fazale yajya kurangira irusha abakeba byibuza uwirusha amanota make imurusha amanota 5 ni mu gihe ekipe ya Rayon Sports igomba kongeramo abakinnyi muri fazale turu byibuze bakizera ko iramutse izanye umwataka mwiza ishobora kuzakomeza kugenda ihangana kugera shampiyona irangiye gusa kuri ubu ngubu nyine impungenge z'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ngo nuko ekipe ya Rayon Sports yakomeza kugenda itegurwa muri ubwo buryo ati rwose ati birashoboka cyane ati kandi ikindi ekipe ya Rayon Sports igomba gucunga abakinnyi bayo cyane cyane kubirebana n'amakarito bakomeza kugenda bahabwa bati ni ekipe ya Rayon Sports rero igeze aho rukomeye ni ekipe ya Rayon Sports isabwa ko ubuyobozi bwa hafi y'abakinnyi ndetse n'abafana bakegera ubuyobozi kugira ngo bakomeze kugenda bafatikanya bakomeze kugenda begeza ekipe ya Rayon Sports imbere cyane cyane ku rutonde rwa shampiyona bakomeza kugenda basunika amakipe kugira ngo rwose bakomeze kugenda barebera hamwe uburyo ekipe ya Rayon Sports yakwirukana igikombe cya shampiyona imaze imyaka igera kuri 4 itazi uko gisa ubwo rero icyo twavuga cyo rwose ekipe ya Rayon Sports kuri iki kintu kirebana no kuba ekipe ya Rayon Sports yatakaza igikombe cya shampiyona atari ku bushake bwa atari ku bushobozi buke bw'abakinnyi ifite cyangwa se ku bushobozi buke bw'abafana cyangwa se abayobozi ahangaha icyo twabwira rwose ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports burasabwa kuba maso kugira ngo bukomeze kugenda buhangana n'izo mbaraga z'umwijima cyangwa se n'izo mbaraga ziri ahantu hatabona zikomeza kuza rwose zigaragaza ko zikasa ekipe ya Rayon Sports ahangaha rero ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports nubwo bwagize gutya bukanga kwandika wenda iyo letre bwihanangiriza za abasifuzi cyane cyane dore ko kuri ubu ngubu igikomeza kugenda kigaragara ari uko ibyo byose bikomeza kugenda bica mu basifuzi ari bo bakomeza kugenda rwose barwanya ekipe ya Rayon Sports kandi bakavuga ko rwose igihe ekipe ya Rayon Sports akina n'ikipe ntoya bitumvikana uburyo ekipe nka Musanze yakwiba ekipe ya Rayon Sports ni ibintu bitumvikana tino ntabwo bishobora kumvikana uburyo ekipe nka Musanze uburyo ekipe nka Marine uburyo ekipe ntoya nk'izo ngizo zishobora kwiba ekipe ya Rayon Sports ariko kandi abenshi bakaba batangiye kugenda babona ko hari ikintu kibiri inyuma nk'uko byakomeje kugenda bitanga
bigaragazwa yuko hashobora kuba rwose haragakundi kabantu cyangwa se haragakundi ngo kari gutegura uburyo ikipe ya Rayon Sports rwose itakwegukana iki gikombe cya shampiyona bakomeza kugenda bayirwanya mu nzira zose ariko ahangaha ngo ubuyobozi ikipe ya Rayon Sports nabwo bugomba kuba maso kugira ngo bukomeze kugenda buhangana n'ibyo byose kugira ngo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakomeze kugenda bagira ikizere yuko iki gikombe cya shampiyona bazakomeza kugenda bakimanuka nuko ikipe ya Rayon Sports igomba kuba maso mu nguni zose Kuri uyu munsi rero ekipe ya Rayon Sports iraza kuba imanuka mu kibuga ikina n'ikipe ya Bugesera ni ekipe itakunda kugora ekipe ya Rayon Sports ni ekipe imeze nkuko Aisto Kigali imeze dore ko ni zimwe mu makipe rwose zidakunda gutsinda ekipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu rero ekipe ya Rayon Sports ikaba isabwa gutsinda uyu mukino byanze bikunze nkuko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports batandukanye bakomeza kugenda abwira hani ingo Francis Christian ati rwose ati dukorere ibishoboka byose udutsindire ekipe ya Bugesera byibuze tubashe gushyiramo ikinyuranyo cy'amanota 2 hagati yacu n'ikipe idukurikiye giye twe tugifite ikirarane ariko nubwo ikipe ya Rayon Sports ifite ikirarane ndagira ngo mbibutse yuko ni ikipe ya Aisto Kigali kugeza kuri ubu ngubu iri kurusha ikipe ya Rayon Sports inota rimwe nayo ifite ikirarane bivuze ngo ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu ifite imikino ibiri itarakina ariko kandi ni ikipe ya Aisto Kigali ifite umukino umwe itarakina byumvikane ko iki ikipe ya Rayon Sports itsinda ibirarane byayo byose yahita irusha ikipe ya Aisto Kigali amanota agera kuri 7 ariko ikipe ya Aisto Kigali yaramuka igize gutya igakuramo ikirarane kimwe ifite no kuba ngo hahita sigaramo ikinyuranyo cy'amanota 4 icyo nicyo gishoboka ku ikipe ya Rayon Sports kuba ikipe ikurikiye byibuze amanota make yayirusha ari amanota 4 ni mu gihe ikipe ya Rayon Sports ku munsi wa 12 wa shampiyona ikipe ya Rayon Sports igomba kuzaba iri gukina ikipe ya APR FC byumvikane ko ni ku munsi wa 10 ni ku itariki 17 ikipe ya Rayon Sports igomba kubihangana n'ikipe ya APR FC ahangaha abenshi bati ikipe ya Rayon Sports iramutse igize gutya igatsinda ikipe ya APR FC yabikoze aferi ati yabikoze neza kandi ikipe ya Rayon Sports izajya kwakira ikipe ya APR FC byibuze bati ibaye byiza ikipe ya Rayon Sports yazajya gukina n'ikipe ya APR FC ikiyoboye ku rutonde rwa shampiyona kugira ngo ibashe kwinjiza nayo mafaranga ibyo byose rero birashoboka ariko kandi nkuko twakomeje kugenda tubi garukaho birasaba ubuyobozi by'umwihariko bwa Rayon Sports ntago bireba umutoza cyane birareba ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports gukomeza kugenda buba maso kandi bugashyira hamwe mu kurwanya iki kintu apana kugira ngo bamwe bavuge ati rwose iki ntago gikwiye abandi bati ariko se byaduhesha ihe sura ariko kandi mutekereze kubura igikombe cya shampiyona byabahesha isura mbi kuruta uko mwakora cyangwa se kuruta uko mwagaragaza ibibabangamiye mu ikipe ya Rayon Sports Ekipe ya Rayon Sports rero iraza kubikina n'ikipe ya Bugesera mu kibuga araza kuba hari Ramadhan Kabiri mu izamu ni mugiye kuri kabiri araza kuba hari Mucyo Junior Didier kuri gatatu araza kuba hari Ganijiru Eri mu mutima wa defense araza kuba hari Mitima Isaac Ngendahimana Eric ni mugiye kuri gatandatu araza kuba hari umukinnyi Mugisha Francois Master ni mugiye kandi kuri kumunani araza kuba hari umukinnyi bita Mbirizi Eric ni mugiye imbere ye araza kuba hari Paul Were ndetse n'umukinnyi Ndekwe Flex ni mugiye Onanca ku ruhande rumwe urundi ruhande rugaca Willy Esond Onana Musa Eseno akaba ari uze kuba ariwe utaha izamu rya Bugesera urangwa budugomezira urutiri ari ni match y'ishyiraniro rero kwinjira ni ibihumbi bitatu asigaye hose dore ko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports amaze kubimenyera ko kuri match ekipe ya Rayon Sports yakiriye amakiwe agomba kwishyura ari ibihumbi bitatu gusa ariko bakomeze kugenda byitegura ko n'andi makipe azazakira ikipe ya Rayon Sports aha make bizaza kuba ari ibihumbi bitatu rwose nkuko bikomeze kugenda bigaragara ko amakipe amwe namwe yakomeje kugenda abitangiza ko igihe yakira ikipe ya Rayon Sports ari kwishyura ibihumbi bitatu dore ko babazi ko nyine ngo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bo bamenyereye kugenda bishyura ibihumbi bitatu Vikani ko rero iyo ni ekipe iriweze kubanza mu kibuga abakunzi ekipe ya Rayon Sports turasabwa kwitabira ku bwinshi kugira ngo dukomeze kugenda duhangana n'ibi byose byaba izo mbaraga z'abasifuzi cyangwa se izo mbaraga zituruka hirya iyo byose dukomeze kugenda duhangana nabyo nuko turi inyuma y'ekipe yacu nuko turi inyuma y'ekipe yacu tubaha morale kugira ngo bakomeze kugenda bashaka amanota 3 dore ko kuri ubu ngubu ekipe ya Rayon Sports iramutse ibonye amanota 3 byaba ari ibintu byiza tugasoza umunsi wa 11 wa shampiyona tukiyoboye nubwo nyine byumvikane ko amakipe amwe amaze gukina na iminsi cyangwa se umunsi wa 12 wa shampiyona ni mu gihanga ekipe ya Rayon Sports byumvikane ko ifite amanota agiye kuri 22 ekipe ya Aisto Kigali ifite 23 ariyo iyoboye
Kiyovu Sport 21, APRFC amanota 20, Polisi 20. Ni mujya makipe nka Gasogi afite amanota 19, byumvikane ko n'andi makipe ari hafi nka Zagorira agiye afite amanota 18. Ekipe ya Rayon Sport rero byumvikane ko imeze neza cyangwa se ntago ihagaze nabi ku rutonde rwa shampiyona. Ni mu gihe ekipe ya Marine igeze aho abareyo bifuza, ni mu gihe ariko kandi Espoir nayo iri imbere ya Marine ho gato ifite amanota 7, mu gihe Marine ifite amanota 5. Nuko mu Marine rwose igeze ahantu habi ku buryo Marine abenshi batangiye gutekereza ko yaba igiye kumanuka ipfiyo mu bisheke. Bati abakunzi ikipe ya Sport bati rwose ati uragenda ugiye. Reka tubashimire rero amakuru ya Rayon Sport kuri Lost Talent Rwanda na Kagaruka na Modric mu biganiro bizakurikira. Muraza kuba muri kumwe na Boyster, ariko kandi Boyster mukanya arabageza amashusho araza kubabereye kuri stade. Ciao ciao.